Nari umutoni wawe ngira ngo nayo twigeho. Nari umutoni wawe indirimbo ya Kamariza Tamuriza Annonciata, indirimbo irimo iri gucurangwa mu manota ane, nayo urahera kuri mi minere uje kuri ra minere, uze kuri ugaruke kuri mi, uze kuri sol majeri, uje kuri re majeri. Nayo manota ari buzemo nkaba ngira ngo nayo tuyarebe. Fingerstyle uretse aka kantu gatangira gutya ngo nukumanura kane ukazamura gatatu. Fingerstyle nongere nkwibutse ni kumanura kane ukazamura gatatu. Ushatse uyu murya wose ntiwawucuranga, wakucuranga wa kabiri gusa. Umva ucuranze ukabivuga, ubu wumva ari irindi noto ufashe ariko ucuranze uwa kabiri, uguma muri ritime y'amanota. Iyi niyo fingerstyle ndi gukoresha. So reka ngende gake.
kwereka rero noneho kubicuranga bijyana n'amagambo. Nari umutoni wawe, ibyo ndabizi, nari umutoni. Asubiramo. Nari umutoni wawe, ibyo ndabizi, nari umutoni. Nari inshuti yawe, ibyo ndabizi, nari umuvandimwe. Nari inshuti yawe, ibyo ndabizi, nari umuvandimwe. Cyo nubura amaso, ndore nkurebe, nsaba imbabazi. Nubundi imbabazi, zigira ababyeyi, nsabye imbabazi. Nubundi imbabazi, zigira ababyeyi, nsabye imbabazi. Ibi bintu bicurangwa kimwe, igitero cya mbere kugeza ku cya nyuma, amagambo yose agenda kimwe, ariko hano objective mba mfite ni iyo kugira ngo ubone ukuntu bicurangwa, ntabwo ari iyo kugira ngo ndirimba mucuranga ndirimba n'amagambo bihuri ijana ku ijana n'indirimbo yose nyicurangwa ya. Indirimbo yose nayo izaza nyuma yuko umaze kumenya uko bicurangwa, umaze kubimenya n'indirimbo yose nzayiguha kugira ngo uyicurange. So, ngira ngo ni ibyo ngibyo by'ingenzi wabibonye. Isomo nge naba nanarirangije, ariko reka ndisubiremo. Nari umutoni wawe, ibyo Reka mbisubiremo mvuga n'amanota, kuko n'ubundi nayicuranze. Nari inshuti yawe, ibyo ndabizi, nari umuvandimwe. Cyo nubura amaso, ndore nkurebe, nsabe imbabazi. Nubundi imbabazi, zigira ababyeyi, nsabe imbabazi. Ndumva ari ibyo nakwereka. Amanota urayazi, ni mi ra mineri, ukagaruka kuri mi, ukajya kuri sol, hanyuma re kabiri, ukagaruka kuri mi. Nuko ukuntu amanota agenda akurikirana, ubundi numva iby'ingenzi mba mbikweretse. Indirimbo yose nzayicuranga uyibone, ibintu bibe kiriya. So, nakubwira nti rero, subscribinga, urayikinge, ukomentinge, unasharinga. Ariko ko na komenti nkibona bimeze bite, nta bintu nyitanga. N'ukuntu nsigaye nsohorera rimwe indirimbo nk'icumi kugira ngo n'uwari uzikeneye n'uwari ufite iyo yabuze ayibone, ariko nkaba nta comment nkibona kweli. Ubwo niba ntacyo gukomentinga, ntacyo, ntabwo bizambuza agiye gukora. Ubundi ariko nababwira nti icyiza wajya uvuga ugashima se, ukagaya se, ukanenga se, ariko mu buryo bwiza, atari ugutukana cyangwa atari ugushaka kwereka ko umuntu ntacyo ari gukora. Nibyo byiza, nibyo bya Kinyarwanda. Ubundi cao cao, turi kumwe.